twese ashimwe cyane bene data shimye imana iduhaye akanya ko kongera kuganira ku ijambo ryayo uyu munsi twasomye mu migani ibice 25 kugeza kuri 27 no mu Baroma ibice 15 yose ni amagambo meza aduhugura uburyo dukwiye kubana n'abantu uburyo dukwiye kubana n'imana amagambo atwigisha kugira ubwenge igitabo cy'imigani naragikunze cyane muri iki gihe kuko cyongeye kumpumura amaso uburyo nkwiye kuvuga uburyo nkwiye kwitwara uyu munsi muri mu migani ibice 25 ku murongo wa 11 twasomye ijambo rivuga ngo ijambo ryizihiye rivuzwe mu gihe gikwiye ni nk'amatunda y'izahabu ku mbehe y'ifeza 12 gucyaha k'umunyabwenge gutunganira ubyumva nk'impeta y'izahabu cyangwa imitamirizo y'izahabu nziza bivuga ngo iyo uvuganye amagambo y'ubwenge dusaba imana iduhe ubwenge bene data mu byo tuvuga mu bo tuganira nabo kuko ndibuka hari n'ijambo abantu bakunda kuvuga ngo mbere yo kuvuga ngo ujye ubanza uzunguze ururimi 7 mu kanwa wumve n'ibyo ugiye kuvuga biri bufashe niwumva nawe umuntu akubwira iryo jambo wababara ibyiza uriceceke kuko nta mpamvu yo kugira ngo tujye tuvugana hagati yacu amagambo ameze nk'inkota ubwire mugenzi wawe amagambo yo kumuningura ubwire umugore wawe cyangwa umugabo wawe cyangwa inshuti yawe cyangwa umuvandimwe amagambo yo kumukomeretsa no kumubabaza umutima ntacyo byungura kuko bibica mwembi ari wowe bimubwiye ari ubibwiye ubyakiriye bibica mwembi Imana idufashe cyane kubera ko iyo ukomeje usoma muri iki gitabo igice cya 25 ubona ukuntu ngo aho kuba ngo kubana n'umugore ngo w'ingare mu nzu y'inyumba mu nzu nziza ngo birutwa no kuba waba mu gakinga k'urusenge ibyo biri ku murongo wa 24 Imana idufashe cyane noneho ku bice bya 26 ho hanejeje cyane umurongo wa 2 haranditse ngo nk'uko igishwa ikijarajara n'intashya uko iguruka niko n'umuvumo w'ubusa utagira uwufata uhumure nta wuvuma b'Imana itavumye abantu babasha kukubwira nabi bakakubwira amagambo mabi ariko yose ujye uyasenyagurira mu kirere ataragira n'umumaro n'imivumo bavuma ntacyo yagufataho ntacyo yagutwara niba Uwiteka ari mu ruhande rwawe kandi arahari ibyo ujye ubimenya ucecekere mu mana uturize mu mana ntukirirwe usubiza umuntu ukuvugisha ukubwiye inabi umurongo wo kuzirikana twasomye uyu munsi uri muri icyo gice cya 26 ku murongo wa 18 na 19 havuga ngo nk'uko umusaza arasa imyambi iriho amafumba bikazana urupfu niko umuntu ameze ushukisha umuturanyi we amashyengo ati nagukinishaga abantu benshi iki kintu barakigira amashyengo muri iki gihe mwene data ugasanga wihannye inzoga wihannye ibyaha byose wihannye kwiba nturoga ntiwica ntusambana ntugira ute ariko ugasanga akarimi kananiye benshi ugasanga baragira amashyengo mabi yarangiza yabona wenda mugenzi we agiye kurakara cyangwa se abifasheho serie cyangwa se bitamushimishije ngo nagukinishaga Imana idufashe bene data Bibiliya nabyo ntibikunda idufata nk'umusazi mu isi y'umwuka umuntu ukunda gukora ibyo abasa ngo n'umusazi ukinisha amafumba ariho umuriro kandi azana urupfu Imana idufashe kugira ngo indimi zacu tuzirinde tube sérieux tube abagabo nyabagabo mu byo tuvuga urebye iki gitabo cya 26 cyo mu migani ijambo ry'Imana ritwigisha ritwereka cyane cyane abapfapfa bari bo hari amagambo nagiye nsoma ku banyabute ukuntu tudakwiye kuba abanyabute ku bapfapfa ukuntu dukwiye kutaba abapfapfa ngo tukagira ubwenge tugasaba Imana ubwenge bwayo kandi kikavuga no ku ndyarya kikavuga no ku bantu biyogeza indyarya ugasanga umuntu ararya mugenzi muri iki gihe hariho indyarya nyinshi ariko Imana ibikurinde kuba indyarya kandi zikurinde kurinda izo ndyarya ziyobagiza ku bugingo bwawe zizerera iruhande rwawe zikureka ko zigukunze ariko Uwiteka umunsi umwe
azazihana abizigaragarize kuko ntabwo Imana izakomeza guceceka. Mu gice cya 27 urebye ijambo ry'Imana ryatwigishaga kutirata no kutiyogeza. Nanone hari ijambo ryafashije muri 26:12 ngo mbese wabonye umuntu wiyogeza ko ari umunyabwenge ngo wapfa kwemera umupfapfa kumurutisha uwo muntu. Imana idufashe cyane. Minota yacu bari mike ariko mbakumbuje ibi bice twasomye uyu munsi byo mu migani, kandi iki gitabo ni cyiza kitwigisha ubwenge. Mu Baroma 15 igice cya 15 20:20 naho hamfashije havuga ngo kandi nashishikariraga kuvuga ubutumwa bwiza aho izina rya Kristo ritari ryamenywa. Nishaka ngarukira aha. Ari amagambo meza Pawulo atwigisha, kuko abantu benshi muri iki gihe usanga bashaka kuvuga ubutumwa mu bakristo ahubwo bagenzi babo, ariko Pawulo ngo yajyaga kuvuga ubutumwa aho izina rya Kristo ritaramenywa. Imana idufashe kugira ngo natwe tumere gutya, dushakishe kumenya aho izina rya Kristo ritaragera, aba ariho twumva dufitiye umwete wo kujya kuvuna. Apana gushinga amatorero n'amadini wajya kubona ukabona umuntu agiye gusenya idini ry'undi muntu cyangwa itorero ry'undi muntu akajya kwiba abakristo. N'ukuri ibyo si by'intumwa zakoraga. Niba turi intumwe mu cyimbo cya Kristo, mureke dushishikarire kujya kumuvuga ahantu izina rye ritaragera, ahantu mu bantu batamuzi. Niba ufite umuhamagaro witeka gukoresha muri ubwo buryo, Yesu abaha umugisha. Ndabakunda, mugira umunsi mwiza. Bye bye.